Ariko we muke, amafaranga yanjye kutayanyishyura? Wowe se urinde? Ayahe mafaranga? Ye, aka kanya amafaranga yanjye naguhaye uragiye urayarya, urabyibuha, urasuragura, uranya, none uhise ubyibagirwa. Byose ndi banki ngo narakubikiye? Kandi narayakugurije. Umva, nta deni nkubamo kandi sinakuzi. Emuke, sawa, ningufata. Wowe se umfata, ubwo si ubwo tuzaba twahuriye hera? Okay, sawa. Yaba mu kuzimu no mu ijuru, ntawe tuzahurira, bro. RMK. Eee, ni Kidovi tuvugana? Yego. Sha, umpamagaye nagushakaga. Nanjye guhamagaye nagushakaga. Kanizere ko icyo nagushakiraga nawe aricyo umpamagariye. Cyane rwose. Sha, nari ngiye kuguhamagara ngo mpite nku Mama yangu, game over. Kupyese. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Urongera kumbwira amagambo menshi, tuke zawe zatazibura. Sawa, sinongera. Kandi kuyihamagariye niwo mpamagaye, harya singubamo tuke? Ese wumva ahubwo icyo nicyo nagushakiraga? Uretse ko ari umuntu wari utumpaye, twahuriye hahandi nk'atuguha ntitaraturya. Eh, reka nze, reka nze, reka nze sha. Reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwira ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power. Se uriya muniga kariya twari tuvuganye ubu koko ari hehe? Eh, mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia. Ngahise irukanka bakubone the flash we. Nirukange kandi wamfashe ipantaro? Sinjya numva ngo uringeragere, ngataruka birukanka turebe. Mbese ndataruka gute wamfashe ipantaro n'ikoti icyayi? Harya ngo yaba mu ijuru cyangwa mu kuzimu ngo ntawe tuzahurira, wibagiwe mu isi rero, none dore turahahuriye. Muvandi, wambabare kuko nari narenze, nari maze kurengwa akavange rwose. Wari wariye wahaze rero uza kundengerwaho, wibutse ibitereko washeshe, rero umunsi urava hano wayampaye. Salamu alaikum wa alaikum. Wambabare mani, ko n'undi nimugoroba ndi buguhe ibiceri byawe. Oya, nta kintu umbwira, ibintu ni bibiri: urayava hano yampereje, cyangwa hano nagukotoye nakumennye, ubundi ayasigaye uzajya kuyivuza. Yewe, ndaza kuyaguha nimugoroba mani, baburenze. Oya, nta kintu umbwira, nagufashe. Ayo musane twa duceri twawe. Oya mani, mbaze, wowe genda, turaza kuvuga nimugoroba utwo duceri buduha amanyoga. Twabivuganye, ureka ko twabivuganye. Sema wakumvise, we genda, ndaza kuguhamagara mani. Eh, uvuze ngo nudukira, akira nimero ye. Ese mani, nese ibyo byari birimo mwana? Ikise ziba wowe si wari wavuze ko umuntu azi ukuri n'ideni azakwishyura, maze ubundi ugahita unyishyura se? Umva rata, shyira kuri izi nimero: 0794587755. Mbese mukemeze bite, dushyire kuri uyu nguyu se? Pfa gushyira uyu, nese mbigenze. Okay, sawa. Umenye ko muri gitanu cyanjye hasigaye sirike, ubwo nazo uzazima yuko majije kugukwega. Yampaye nka data, turashize none. Reka mbwire, ngenda kubwira ngo Satani ni ibiremwa. Okay, my people, mwongeye kwirirwa. Reka nizere ko aho muri hose mumeze neza. Kano kanya ndagira ngo mbanze ngushimire wowe ubashije kureba ino video ukayirangiza. Nkaba nje no ngaho kugusaba ngo ukande subscribe niba ino video wayikunze. Ikintu subscribe igufasha ni ukugira ngo ujye ubona buri video zose nshya twa uploadinze. Kandi natwe ikintu idufasha, bituma YouTube ibona ko. Ibintu byacu dukora bifite abantu babikurikirana, bityo ikabisharinga no ku bandi bantu. Kandi nagira ngo nongere nkwibutse gukanda like, share ndetse na comment, kugira ngo YouTube ikomeze igeze ibintu byacu ku bandi bantu benshi babashe kubibona. Murakoze cyane.